benshi mama we ndababona ryari abiwacu muraho. Iminsi ibaye myinshi, iminsi ibaye myinshi, ameza abaye menshi, ameza abaye menshi, imyaka ibaye myinshi, mama wenda babona ryari abiwacu muraho. Abiwacu muraho, abiwacu muraho, abiwacu muraho, abiwacu muraho, abiwacu muraho, abiwacu muraho, ndabakumbuye, ndabakumbuye, wamana wabona we mama we tugakirana ibuku, abiwacu muraho. Bagiye batereka urutirwa abantu maze bahagurutse bavuga ngo mpa ibiseke n'ibiseke bari bakwiza ku bihembo. Hasigaye rero ku buzima bwacu, ubundi nanone tugihagararanye naguteguriye ibitandukanye byinshi byo kukwakira, kuko uri umuvandimwe w'agaciro, uri umukunzi w'igihe kirekire. Mu byinshi ubona nkuze kuba umushyitsi rwose. Ikimenyi cy'abazi n'umuzirankende mu gisaka cy'imigongo n'imihunya, aribo babyara abagesera ababase babo. Akaba rwa gatanu akaba atwaraga ikinyaga, akagira umugaragu we Fundi ndetse n'abana mwabo inshuti y'akadasohoka Umutoni. Bakirana neza baranezerwa, basuye na rwa Karwanya Karundi, haza guhaguruka umugabo wari waje gusoma. Bari bamwakirije ubuki bw'umutifu, asomye inama ya mbere yumva buraryoshye, asomye iya kabiri yumva ni akarusho. Icyatunguranye inama ya gatatu yahinduranye ijambo rya mugenzi gatandatu, ariko se bitewe n'uburyo gitaramo umushinga ntaharahaguruka ati ntego ntuzanye ariko narabari ngaha baca basoma no kunyuguta atatu nyoherwa. Ariko kuba ariko baraduga badasoroye ubutumwa bafise, baragira jewe ibere nashyitse ngaha naje kunywa, ati woyaye nate ntuzazanye nasoma rugasosa, ndafise ijambo ndagira nasikuhure hama mbejeje ndatasoma rusose hama umwanzi rutonde atebe shando tisaru niwanduka umwanya wazobye jambo ry'iwanje magatasigura ati mutama vise nawe duga ku ijambo rigwawe tugira amahoro. Alfonsi karame karame, ubwo naje mu rugo rwawe naje ndi kugutura, umaze kuntumira natumiye ku bavumvu ngo ubuki bwawundi nitakwe gusobongera rwose na rwose ntabwo iyi ngingo yawe ndayizi. Ariko rero niba itangitanga n'umuzabukuru nabyibaye isaburiya abo muntu yayisogongera ino nabo nisogongerwa urashyira mu rindi nagira ngo numve. Muzehe Alfonsi rero karame karame, uko mperutse inaha ngaha naje n'umuryango muto
sanga mu rugo w'umugabo mutoya kumwe n'abateguje ko nzaza kubasura. Tugeze mu rugo muratwakira, muratuzimanira, mbagezaho ijambo yari ryavuzwe n'abari baje bamperekeje. Naje nza gusaba irembo mu rugo rwanyu, mu muryango wanyu. Ijambo bambwiye ndacyagibuka, urambwiye uti mutuntu ni karamene, uti amarembo y'iwacu ahora yuguruye. Ariko by'umwihariko weho niyo wasanga twugariye abakomeza baba ariko bari hafi banakugururira ukinje. Nahise nkuba amashyi cyane, nawe twari kumwe numva ndakwishimiye. Menya ko Alphonse muvandimwe, uyu munsi wa none naje noneho urabona uko naje, ariko ngusanze nubwo mbasanze mu birori kandi byiza nabyo, kandi ukaba warantumiye, abona nagutwegereye. Ariko ndashaka kugira ngo rya rembo nafashe ry'umugeni unyemerere ngusabe umugeni n'umuryango wawe ugushagaye. Umuhungu asabira mucyo n'uwo bita Karebu ntabwo ari ngiye utanga umugeni muri uru rugo. Oya ndabizi, ndabizi umuco wawe ariko reka no kwiharira n'ijambo. Noneho tubivugeho rumwe n'abandi kugira ngo niko ye muryango wa Rurangangabo mutunzi Vicente, kuko tumuhe mucyo asabira umuhungu we Karebu. Reka tubaze umuryango wose, mbone kubaza wa nyirasenge, ntawe mwabona rwose ho ubusembwa kugira ngo tubanze tumucishe mu isukuriro. Ndahumwe baramubwiye ngo ariko ko buri gihe ujye utubwira murema maje mpamimenya ngo ujye mutese. Oya aho niyo ndi muburare ndabimenya, ngo ubwirwa n'ikinyara none simba nabwiriwe. Namwe rero nimba hari uwaje yikeka ibyaha kugira ngo atabibwirirwa aha ntiyature rwose, ariko mubonye ari n'abera ari abaziranenge tudasaziriye ibyaha kuri bo kandi baje kudukuramo mwiza nakuma amashyi n'impundu tatakumva ko ukuri kwabo abaje ari abere bacunguwe n'amaraso y'igicibo. Niki gisubizo giturutse ho zatanya kugira Imana? Yewe ariko reka burya ntabwo dushobora gutanga umugeni wa nyirasenge batagize icyo bavugaho. Bose batwikiriwe n'umwuka w'Imana, umwuka wera agendanye nabo, umugeni turamubahaye. Yewe nyakubahwa bise karame karamafo. Ndumva umuryango wakwakiriye neza, natangiye mvuga ko ntacyo wabura. Yewe ngira ngo n'uwaje ari umushyitsi arabona ko ari impamo. Niba witeguye ndagira ngo utangire usabe umugeni. Iyi ni cyose cyogera inka. Uko inka ziratahirirwa ino kibumbiro nazizanyweramo akaba kwita wanyibutse ko kwitwa ko tugira amazina menshi iwacu tukita kananjoro akatugatsi. Ikiri ngombwa n'imashini katugatsi, iyi ni kabuhariwe mu gukatugatsi rwose. Ubu rero hasigaye nawe ukamusha rero nkagukwera. Rero tukiri aho ngaho ntabwo ngiye kukubaza ya magambo uri umworozi, uri umutunzi, izina rirabyivugira. None rero ntabwo iwacu kwa Rurangangabo ntabwo tujya dukwa bya bintu bitandukanye byinshi bibindi ukundi. Ibyo byo rwose
nta kindi ni ugushaka izidatera umukamyi kandi zidatubye umukamo nuko ahasigaye noye kwirirwa mvuga ngo haze ngo wa veterineri hagenda watahira abandi bantu urwuri rwawe ndaruzi rugira inka zitonze za zindi zitari incamahendo nta kindi n'abadukoye rero zikwiranye n'umukobwa wacu mucyo ubwirirwa numva dukwiye kubaha ubugeni karebu aruzanye kugira ngo nawe turebe dusanzwe tuzi neza agenda hano ariko uyu munsi umutwe yeretse mu ruhame akanabasuhuza kadusuhuza aricyo bitwaye ntacyo bitwaye none se ko niba hari Joseph karebu ukunda gushishoza ariko rufonse umuhanga ku muheto rugakana bagukoroshye ritabaza gituza cy'umurimizo rw'imbere n'indaga y'umugarikwago y'umugeni rwe yakara ikome n'ikonajutse ikimba abahanga ishaka inyamura zisomana ibihumurizo bari kumva ko ari karengo watambutse n'abasore b'ibihame kandi nabi zigira ngo ko nari kone rwose ikimba bose bagenda baryibikiza ibiryumujyo bigendera hamwe ibihinda bihindaga na twabihinde mu zindi banabyo umusore n'umwoya mwene wa polipoli batonze umurongo nk'abari kuri paledi tugiye gutora zimwe muri paratoni abasore muri muri ko ya mbere si ko ya kabiri kandi bose n'ibizigira ariko nagira ngo nsabe aba basore bose niba staff sergeant tugiye gutora ni muri fitinati mu rukundo ubu rero karebu rugakana bakuka murabizi ko mushiki wacu ntabwo twamushyigira koperative kirazira kandi ndabona ngo yujuje karebu mbere nyeruka urangaze imbere y'abandi umubwira atambuke hano abari ugenda arangaje imbere y'isiho nta wundi wagenda imbere ajya kwa data karebu mbere nyeruka reka turobane mbore nyeruka rukora paratutsi ku ntambo wane mbore ho karebu ngahubwo bw'imbugu ugenda urangarira abantu ubu niba urangaje imbere y'isiho mbese nimukurikire ejo niwe uzajya kubona umugisha agakora mu biganza by'abakambwe mbaba ntimubureba se ongera umuturi inganza asuhuza abakambwe nabo bamuramutse karebu ngo usabe ngo nyuma ajye wuko ugiye kubahobera bose wabahoreramo dore ko abasaza b'imvizi uruyenzi iyo siwe y'isonga nkaba rudasumbwa rugakana bakuka rwasameto rwampambara umuhanga ku muheto gituza cy'umunihira inzovu y'imirindi ni abasore ubona ko ari abasore b'ibizigira kandi ni abasore b'ibihame ubwo batambukaga nabitegereje inyuma y'amatwi nta misozi bameze unarebye imfundiko zabo ntabwo ari ubuhiri kuko nta misozi miremire ihuriye ni abasore ishinga urutahungaho karihagararaho ryo kugira imana urabona ko karebu ni umusore w'ubwanwa buconze neza benshi bakwita zero fote urabona ko umusatsi wuzuyemo fesheri wagira ngo ni amaterase y'indinganire ni umusore w'amakomete mito taratoboka mwamanzobe ntubarese nturangaje imbere y'isibo impundu zivuga urwunge zikiranye n'isego tumukomera amashyi tubonye umukwe mwiza nemerera abandi bashinze urutaho ngaho rero iwacu nta bucura mu bakwe tugira duhora tugira imfura mu bakwe gusa agiye kuzamurwa mu ntera mwese mureba ko uyu munsi rosere bwiyambuye mwese muhindukire murebe imbere hatagira umukurikira iwacu ni uko dutetesha abakwe tuvuga ngo ubumwe bakunze kubaha dore uko bazajya bamugenza bazafata imyambaro y'umwami barimwa hagararaho ntabwo urangira igihe cyawe bazafata ifarashi y'umwami igendewe bamuzengurutse umurwa bamuririmbira uyu ni umwami bakunze kubaha dore uko bazajya bamugenza
Ari ukira aho ngaho narimbonye wiraza gusanga urebe muri bari ya bose umugabo wakugira inama kuko amaze kwirukura igikomagoma mu muryango nanjye umuntu umugaragu wawe naba ni rapari wapanze imigisha umupangira umugisha umukuru uti kuri hapa kuko amaze kubakomanda mu rukundo ngo niwe wari ugira ibikize rwo ngo imbuga nawe bitwa cya bitama ngaho ngo imbuga akagira imana ntunoraze reka nongera mwibarize pare n'abagiye kugira amahirwe yo kugaba muri uru rugo duhorana abakwe nta bucuro duhora n'imvura mbere pare muri aba bose se hari uwubatse urimo ngo tumuhe icyubahiro kimugomba n'abazamuke mu ntera burya umugabo agomba icyubahiro kuko aba yubatse urugo hari n'umwe nta n'umurimo nimukomeze kose usuratera imuvira igite mwese mugane hariya umunsi nawe ujwariwe mwami mwaramakirambi I'm going to go to the house. Abahanzi bafite inganzo itarya amagambo kugira ngo tuguhurize mu nganzo ugora guhita umugorore yakoze cyane icyo gihe rero ni umunsi utari uyu nguyu kagire inka n'abana yakoze cyane Alphonse uyu mwanya mwiza utambutse mwarimo ukumbuye Joseph Karebu rwose uramushuhuje arabasuhuza wumvise iyo mitoma yavugiwe yewe nanjye muri aka kanya rero nagusabaga sinutegeka ariko nagira ngo mucyo Sabine nawe azanamuta ariko by'umwihariko musaravuza ati uravurwa hengamye nk'urwaye rero ni ukuvuga ko kugira ngo ruhenguke rwongere usubire mu murongo ni uko mucyo ari buze akarukanda yamara kurukanda agasubira mu bitereko asigaye Karebu Josefu agatangira kwiyubaka akaba umwami Sabine umutaka umwamikazi. Tu vos emojis.
se dusore la macho che si dice sempre arriva e non ne vuoi. Ikiganiro Home as Radio Show turagenda tugana ku musozo wacyo. Turakurarikira kuzakurikirana igice cya kabiri kizakugezaho aho bazaba bagiye gusezerana imbere y'Imana, bakaza no gusangira n'inshuti n'abavandimwe no gufata amafoto azabibutsa ibihe byiza bagiye bagira kuri uwo munsi. Ikiganiro Home as Radio Show nk'uko bisanzwe iteka ryose tukagenda tutagubwiye ngo be happy, be motivated, be inspired with Home as Radio Show. Ikiganiro nakagaruka njye mwari kumwe n'icyo nyana Penina naho ubutaha. Bye. Duhereye naho umuhungu wacu yari yagiye gufata umugeni we kugira ngo bajye gusezerana imbere y'Imana. Ubukwe ni umugisha, ni impano y'Imana, nabo bifuje kujya guhabwa umugisha n'abakozi b'Imana. Katurebere hamwe uko byari byifashe.
nukora tushaka kuri tugaragara neza amaso ya Kristo bakikora amahage twiyuhagira twisiga dusenga amasengesho ukwezi no gutungana twumva kugira ngo hagati muri tuhaza mbwe impumuro nziza umukunzi wacu niva pashiyoni turiho mu by'umwuka anezerwa ntiyatuka bindi Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe Yesu ashimwe umugabo ubwo yakwiko kinga akagira amave wite akagira ama etaje umugore akazamura za musazi akajya guhaha inyanya agenda atya hano turi umugore n'umwana bati ni cya kigabo cy'ikigo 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 cy'amave wite cy'amaje mu gusa cy'ikigo bakagutukuda hari ibi bye wite bya mwaka bihindura zero kuko umugore wawe yatuba ntanze wani zaba gakize kiba bakamara kuba utadahari uri no mugurayi kare iyo ushimuda bacho kuri mugore wawe nabandi mwese mwumvire umugore ni mama Yesu ashimwe cyane umugore mwiza ni kamara mu kandi Imana yarebye uwo mufasha akibara kazi wawe yagavuye wawe kazi wawe agomba kuza yajya sinde yo kwati wakuri mwana wanjye warashatse n'umugabo w'umugabo yamugabo mwana ishimwe maze rero bibiliya yabivuze neza bizo nshingano zombi ni ugukunda no gukanda Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Quando o povo da macaia fica em pisadas, tudo é muito desagradável. Você está? E ainda me comece a dar a gente não leva nem tempo de juízo com as asas. Vale hoje? Nessa chuva? E quando que demorou para nos salvar? Por isso eu digo, o mundo está maria de o povo está chamando de o primeiro lunaca. Tá sabendo? Agora vamos ir para o lugar onde se anda tens. Como é que é? Se não se mudar não tem que agora vou botar tudo para dentro, se ainda não estou bem, pronto aí, vamos botar com luz, bem luz, aí que dia lá eles afastam, aí se eles não botar com luz comigo não, mas vamos lá, já o chico se machucou zanne, de tudo mal você, você não vai ganhar nada, maluco, onde mais ele não, não com o homem ana, já vai pagar isso, não dá pagar, não tirei para o chão, não, me chiti, me chiva, o ano passado, nos vamos dar isso. Nateshutse ku nshingano zanjye
tuzabana karamata kugeza ubwo tuzatandukana n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Imana izabifashe. Imana izabifashe. Mbere y'uko umukunzi yerekana wasabye nawe afashe rwose urambye kwa kuboko. Imbere y'Imana ishobora byose iz'umutima wanjye n'imbere y'itorero ryayo njyewe Mucyo Sabine nemeye ko uyu uwagaba Joseph Kalebe ambere umugabo dushyingiranwe imbere dushyingiranwe mu itorero tuzabana haba mu mubabaro cyangwa mu munezero arwaye cyangwa ari muzima abyaye cyangwa atabyaye mu bukire cyangwa mu bukene nzakomeza kumubera umwizerwa ntateshutse mu nshingano zanjye tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukana n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Imana izabifashe. Imana izabifashe. Aha kugira ngo rero zadahuzaikostractiryamo mwabiganiye ndakikomeza cy'ukuntu n'ubwizera njyewe uwagaba Joseph mwambitse impeta n'ikimenyetso cy'ubwizerane wewe cy'urukundo Cyo Sabine mweguriye ibyanjye byose mbikoze mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Amen. Mbere y'uko mwanditse rero mwanditse impeta n'ikimenyetso cy'urukundo n'ubwizerane wowe uwagaba Joseph Kalebe mweguriye ibyanjye byose mbikoze mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Amen. Nawe nawe yosanga yanditse byose Imana ihaye icyubahiro. Thank you.
Zani mbere y'Imana twerekeje kwifotoza amafoto y'urwibutso bazajya bibukiraho umunsi w'imboneka rimwe bagize mu buzima. Amafoto yari meza ndetse yewe n'abari babagaragiye nabo bayasaga neza. Reka turebe imwe muri ayo mafoto yari agize uwo munsi. Aho bari bateguriye kwakirira inshuti n'abavandimwe babagannye baje kwishimana nabo muri Jimmy. Nabareka mugakurikirana uko byari byifashe, ariko dukomeza kurebera hamwe bimwe mu byagiye biranga ubwo bupfakoze ikimenyetso cyo gukata umutsima nk'ikimenyetso kigaragaza ko batazigera babura ibyo kwakiriza inshuti n'abavandimwe babagannye. Reka dukomeze turebe uko byari byifashe. Who we take on as a
Gana ho maso ya denga cyo cy'umunsi tugisoreje hangaha naho ubutaha ariko ntitwagenda tutabibukije ngo be happy, be motivated, be inspired, be romantic with Omas Wedding Show kuri televiziyo Rwanda. Ikiganiro nakagaruka naho ubutaha njye mwari kumwe n'icyo nyana pe nanshimira.